Ndashaka kugusubiza kuko umbajije, kuko iyo wenda uza kumva amagambo yose navuze narangije, byari kuba byiza cyane. Wenda bakase ahantu navuze ngo jugunya, ariko ntibavuze iyo context yose y'amagambo n'amajambo nasomye muri Bibiliya, ntabwo bayavuze. Avuga ko gufasha agendanye umukene n'umukene. ubukene. Hahirwa abakene. Iryo jambo hahirwa abakene ngo kandi ufashe umukene, niko Bibiliya ivuga, ufashe umukene. Nakoresheje ijambo riri mu Migani: ufashe umukene, Uwiteka azamugorera kandi ntazakena. Icya None kabiri, ntazakorera abagufi, niko ijambo ry'Imana rivuga. Nyakubahwa Bishop, ikibazo Ayo cyanjye magambo yose navuze barayakase, barayakasekase. Ndongera ikibazo cyanjye nkigorore, nyakubahwa. Niba Bibiliya ivuga ko ufashije umukene azagororerwa kandi atazakorera abagufi cyangwa abakene, mbese nawe azakira, kuki atariyo wakoresheje, ugakoresha ijambo rivuga ngo nimujugunye ubukene bwanyu hano? Narayakoresheje, ahubwo bakase nibujugunye. Ariko ubwo Wabyumvise? Ariko ibiri ku ruhande n'ibivugwa. Aha, ibyo biri ku ruhande tugize amahirwe urabivuze, ariko no kujugunya ubukene ni wowe wabivuze. Yego. Uranyumvise? Navuze iryo jambo kuko biri muri Bibiliya. Ngo Biri muri Bibiliya. Bibiliya Ntabwo iravuga ari ngo ibyo nihimbiye. Bibiliya Biri muri iravuga ngo Bibiliya. Bibiliya iravuga ngo tujugunye ubukene. Gufasha umukene abakene ntazakena. Exactly, ufasha abakene Ntazakena. ntazakena. Bibiliya iravuga ngo ntabwo azakena, ufasha abakene ntazakena. Ikibazo cyanjye ndagisubiza. Ubujugunye ubukene kuko utazakena. Nyakubahwa, Ndabivuze, ubujugunye ubukene kuko utazakena. Igihe cyose ugifite icyo ukora, uri kuri lisite y'abantu ngomba kuvuga mpagaze ku maguru yanjye abiri, sinzagusaba imbabazi. Nabonye uvuga ku gihe ko mu gihambiriwe mu isi kiba gihambiriwe ngo no mu ijuru, sinzi ukuntu nabyumvishe, ariyo mpamvu bavuga ko ntashobora kubona ubugingo. Ndarahira Imana ihoraho kutari mu mpamvu zatuma mbura ubugingo mbaye mbukwiye, ariko nta mbabazi Ibyo umbaza nkusabye. ukagira n'ibyo umenya, nabyo ni byiza, Nshobora bivanaho kukubaza, nshobora kukubaza nk'uko ntakubaza, ariko kukuvugaho nzakuvugaho n'ejo nabyuka nkuvugaho, n'ibyavuzwe muri space zitandukanye nimpuguka nzaza nongere nkuvugeho. Ibyo ndabivuga. Nigeze mvuga uko ameze? Usibye ko ngewe uko umuntu yaba asa kose, uko yaba ameze, ntabwo ibyo bindeba. Ni nayo mpamvu ahubwo we yararenze aza kuvuga ku gitsina cyanjye. Ubundi aza ate ko ndi umugore? Abwirwa n'iki niba aricyo mfite? Ahubwo we mumbarize igitsina cya Sikoviya kimugira ubugore yakibonye, mumbarize. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Uyu mwiriwe neza, Imana ishimwe, Yesu ashimwe. Uyu munsi mwahuye na Mutesi randomly, imbizi, ariko bibaye ngombwa. Ntago tugiye guterana amagambo, tugiye kuganira, kwigisha, ariko Ijwi ryawe ririmo riragenda ricikacika. Sorry. Yeah. Ikibazo None rero kirimo kuvuga. Mwari mukwiriye kuganira wowe na Mutesi. Mutesi yambwiye ati mbabarira nganire na Bishop, njyewe ndamubaza noneho nk'umunyamakuru nawe ansubize nka Bishop. Yego. Birashoboka ko mwaganira? Yego, yambaza. Okay. Mwasuhuzanya, mwabanza Uraho neza? Ntabwo numvise ijwi neza. Sinzi niba ari hosta uri ahantu hari umuziki cyangwa ari wowe. Oya, ntabwo ari igihe. Hari umuntu urimo hano rero ufunguye mic uri ahantu hari umuziki, umuntu witwa Shyaka mu please. Shyaka Kerema, hari abantu bafunguye mic kandi bari kuri speaker. Abantu bose bafunge mic, hasigare Scovia na Bishop. Hari umuntu ufite umuziki. Cyangwa mbamanuye mwese. Uyu wahitana. Bishop, Ndakumva. ushobora kujya muri bene batabizi ko ariho. Hari umuntu uri ahantu hari umuziki mwinshi. Sinzi niba hari biro yawe kugira ngo twumve urusaku rwa. Sinzi ahantu mu muziki. Yego, yavuye aho mugabo. Yego. Yabeshye ntaho yagiye, ariko ntacyo turihangana tumufate uko ari. Ntayo cyane ko. Yego, wiriwe nyakubahwa Rugagi. Mwiriwe neza Scovia. Yes. Twemereye abantu bari hano ko tugiye kuganira tukibaza ku bibazo abantu bafiteho amatsiko, tutagiye kubanza kuvuga ku byabanje, kuko ibyabanje buri umwe yavuze uko yumva ibintu mu buryo byakirwa mu buryo buri umwe yabyakiriye uko abishaka, ariko njye nawe ndagira ngo tuvuge ku birimo kuvugwa ubu nonaha, ku bibazo bibaza. Yego. Njyewe Scovia navuze ko utagira urusengero mu Rwanda rukora uyu munsi. Yego. Nyakubahwa Rugagi, hari urwo ufite rukora cyangwa ntarwo? Inspection zabayeho ntabwo ari ku rusengero rwa Redeemed, hafunze insengero 9840. Nyakubahwa, ikibazo cyanjye cyabazaga kuri wowe, ntabwo ikibazo kivuga ku madini mu Rwanda, kirabaza wowe kuko niwe navuzeho kandi ninjye niwe twavugagaho hano. Bikoroheye wasubiza ku kibazo cyawe aho gusubiza ku zindi nsengero, ariko niba iyo nzira uciye ari iri bukugezeyo, go ahead. No, navugaga muri rusange kuko byabaye muri rusange. Njye ndabaza kuri wowe, hari urusengero ufite mu Rwanda rukora? I Rwamagana. Okay. Wowe ubwawe uri ku kinyamakuru Igihe wavuze ko nta ruteraniro ufite, nta rusengero ufite rukora, ariko ufite ibyo ukora. Mfite inkuru y'ikinyamakuru Igihe, keretse niba wenda umunyamakuru nawe yakubeshyeye. Yego. Bavuga ko nta rusengero ufite mu Rwanda rukora. Yambajije aho nyobora, aho ndi jyewe. Aho uyobora. Aho jyewe ndi, ntabwo yavuze ishami cyangwa ikindi, yavuze ngo ubu ngubu wowe uyobora he? Waba uri hehe, urimo kuyobora hehe? Wamushubije ngo iki? Namushubije ntaho mfite ndi kuyobora, naho nayoboraga mu Ruhango ni Nyakubahwa, reka ishami. nkusomere abantu bari ku Gihe, barebe ku kijyanye. Nta rusengero na rumwe isigaranyaho abantu bashobora hano ku gika cyanditse ngo imodoka ya 280,000,000 francs, Bishop Rugagi ku gika cyo hepfo bagize bati kugeza ubu, bavuga itorero ryawe ryatangiye 92, baragira bati nta rusengero na rumwe isigaranyaho abantu bashobora guteranira imbonankubone ku rwego, nubwo ni inkuru yanditswe ku gihe, ngira ngo wenda abayegereye baraza kuyireba. Wowe ntaho uyobora icyo bivuga. Yego, jyewe ntaho mfite nyobora. Ikibazo cya kabiri nabazaga, iki cyo nibajije, kuvuga ko udafite urusengero uyobora mu Rwanda, narabeshye cyangwa simbeshye? Ndi umuvugizi w'amatorero ya Redeemed Gospel Church mu Rwanda. Nshobora gusura itorero aho riri rikorera, nk'uko nasuraga mu Ruhango, nk'uko nasuye Rwamagana, ariko jyewe nkaba ndi i Kigali. Wowe nta torero uyoboye, wowe ushinzwe gusura amatorero. Ndi umuvugizi w'itorero Redeemed Gospel Church ryemewe n'amategeko. Icya kabiri, Amategeko ya Repubulika y'u Rwanda. Urusengero rwo mu Ruhango se ruturanye n'akabari hejuru rukahagira rogi cyangwa ntabyo? Twari dufite urusengero rwubatse rutujuje ibisabwa. Hanyuma urwo rusengero dukora igishushanyo mbonera, akarere karavuga ngo rero ibyaba byiza ko mwubaka neza hariya bigendanye n'icyerekezo. Tujya kwifashisha ahantu bambwira ko bahabonye, ndababwira bahafate, banyohereza amafoto, mbohereza, twicara nka board y'itorero administration, tubohereza amafaranga yo kuhishyura, noneho kugira ngo babe bahari nk'abakristo bafite encadrement hariya, hanyuma natwe tutangire kubaka nk'uko akarere kabidusabye, kabifitemo inshingano, n'icyo gishushanyo kiri mu karere ka Ruhango. Nyakubahwa muvugizi w'iri torero, nabazaga urusengero rwanyu aho rukorera ruturanye n'akabari hejuru kagira rogi? Ntabwo jyewe mbizi iby'akabare na rogi, Iyo nza kuba ari jyewe uhatuye cyangwa se uhashumbye, kuko hafite umushumba waho, bivuga ngo bashakaga aho kwifashisha kugira ngo babe bahateranira, hanyuma dutangire twubake mu kibanza cyacu itorero rya Redeemed Gospel Church. Ni ukuvuga ngo nubwo uri umuvugizi ariko ntufite amakuru y'insengero zose. Mfite abampa amakuru aribo bayoboye. Kwihangana Innocent niwe uyoboye itorero rya Ruhango, ni ukuvuga ngo niwe ugomba kumpa amakuru, natwe tugashyira mu bikorwa byihutirwa kugira ngo tuzuze inshingano z'ibyo dusabwa. Ujya mu kiganiro se ukavuga ko navuze ibyo ntahagazeho nk'umunyamakuru, wari wamubajije akubwira ko nta bihari cyangwa bihari? Nuko bavuze ko mfite inyubako yanjye bwite Muhanga, inyubako yanjye bwite Muhanga, noneho njyewe nkakodesha amaroji, nkakodesha n'akabare, nkakodesha n'urusengero. Abatanze amakuru Icyo kintu nicyo navuguruje. Navuze nta nyubako ngira yanjye bwite, nta UPI mfite mu Muhanga, nta nyubako mfite Muhanga, nta n'ahantu nkodesha ibara cyangwa se nkodesha amaroji, nta n'ahamwe. Ariko nyine uru rusengero rwa Ruhango ruturanye n'akabari na Ntuza. Reka rero ngiye nguha amakuru ko n'amafoto ngira ngo kuri iyi space ariho. Icyapa cy'urusengero rwawe kiri munsi ya rogi. Ubutaha undi munyamakuru nakubaza bizagufashe kugira ngo ube ubizi. Hanyuma ahandi bituranye hari akabari, niba mbazemera ko mwongera gukoreramo kuko barahafunze kugeza ubu. Icyo wenda katukigira, ubwo ni amakuru nguhaye ubwo utari uyafite ni byiza. Icya kabiri nashakaga kukubaza, navuze ku modoka Range Rover. Yego. Modoka Range Rover wavuze 2017 cyangwa 8, nibuka umunsi. Yego. Andikwa no ku kinyamakuru Igihe n'uyu munsi wasubiyemo. Ni iyo muri Canada cyangwa n'iyi Kigali? Iya 2017 niyo muri Kigali, iyo mfite niyo muri Canada. Iya 2017 niho nibazaga ngo waguze ute imodoka? Njyewe sinzi imodoka kuko ntabwo natunga imodoka zihenze gutyo, ariko naravuga kuko genda umunyamakuru ni amakuru nahawe. Waguze Range Rover ukodesha mu gisare u Rwanda rwari rwabahagaritsemo n'ubundi gukoreramo mu 2017 nta modoka mbigufashemo, wenda nk'uko wavuze ko uri umunyamakuru, nta modoka nigeze ngura. Range Rover bayiguhereye iki? Warayitomboye? Wayihawe n'umuvandimwe? Byagenze bite? Kubera ko wenda turi hano biba ari na byiza kugira ngo urujijo ruveho. Iya 2017, ni nayo mpamvu burya iyo ubajije umuntu uba ufite amakuru yumvaho ya nyayo. Natanze imodoka yanjye ya V6 Montero nyiha umuntu w'umubishop witwa Caleb ufite itorero i Kinshasa. Maze kuyimuha iyo Montero Pajero nari mfite, niyo modoka nari mfite, hari hicaye nari nabatumiye ari batandatu. Range Rover ntabwo ariyo modoka nahisemo, nta nubwo ari imodoka nifuzaga, nta nubwo ari imodoka nashakaga. Range Rover yaje mu insanze tariki 7 z'ukwezi kwa 7 2017, ari na surprise yabayeho. Icyo gihe Père Spirituel Archbishop yari ari hano i Kigali, hari igiterane cyari cyahuriwemo n'abandi bashumba bavuye mu mahanga. Ndi nicaye muri biro, Archbishop ari muri hotel ari uza kubwiriza uwo munsi, iyo modoka niyo yagiye kumuzana. Imodoka imaze kumuzana aho ngaho nibwo yewe nta nubwo iyo modoka ya 2017 irenze miliyoni 25. Range Rover igura munsi ya miliyoni 25? Ni igihe ubikubwiye ukuri, si ukuri se wifuzaga ko mbigusobanurira? Niyo mpamvu nimbo mbaza. Range Rover bakuguriye cyangwa baguhaye iri munsi ya 20 ingana na miliyoni 25. Range Rover y'umwaka wa bibiri na yakozwe muri 2007. Ni izina gusa wenda iyo ndimo kuvuga iya 2017 wavugaga ya miliyoni 200. Mfite abayiguze barahari, aho yavuye harahari, ikintu cyose ukeneye kumenya ukuri kwacyo. Kuki bayiguhaye? Nuko bampa n'isaha, nuko bampa n'ikindi kintu, ntawe nigeze nsaba, ntawe nigeze. Nyakubahwa Bishop, naravuze ngo Yego. Kuri mushuti wawe uriya wandikodinze, nubwo mwavuze ngo byatambutse mu kiganiro, ntabwo ariho byanyuze, ariko nta kintu bitwaye ubwo yahisemo ko wowe nawe mubizana ngo rubanda rubivugeho. Ariko njye naravuze ngo ni gute umuntu atunga Range Rover atarashaka aho itorero korera ribona kwa Rubangura barakunze, kuko niho nari nkuza, ahandi simpazi. Ayo n'andi makuru uzanye yuko ufite n'abandi bakora hirya no hino, utazi niba bakorera ku kabari cyangwa atari ku kabari. By the way, nguhaye amakuru, uzarebe niba bemera atazasubira mu kabari cyangwa muri lodge. Ngenda ngo kuki utunze Range Rover utarabona inzu y'Imana ngo twese abakuyoboka tujyemo? Ikibazo cyanjye cyangwa cyangwa nta Nta shingiro kigira, kubera ko iyo baza kumpitishamo bakampitishamo ngo akiri iki kintu kimwe no kubamitishagamo n'ikindi n'ibyanjye bwite, nkavuga ngo no ngomba kubanza kugura ibibanza by'itorero, ngomba gushaka kubanza kubakira Imana, nta by'ibyanjye bwite by'imirenge bimeze uko. Mfite hegitari nyinshi hano by'ibibanza dufite ku butaka bw'u Rwanda biri mu mazina ya Redeemed Gospel Church. Mfite UPI ziri ku mazina ya Redeemed Gospel Church. Redeemed Gospel Church ntimaze, sinyimaranye imyaka 30, kuko numvise Abe abivuga, ntago nyimaranye imyaka 30. Redeemed Gospel Church nyimazemo imyaka 14, kugira ngo n'undi muntu uwo ari we hano abimenye, nyimaze muri Redeemed Gospel Church imyaka 30. Umaze kukugeramo mu myaka 14. Yego. Wubatse insengero zingahe? Imyaka 10, ubare imyaka 14. Ibibanza ubwabyo dufite aho tugomba gushyira inyubako ku butaka bwose aho twaguze bw'urusengero Redeemed Gospel Church ni akazi gakomeye, kuko ugomba kujya kubaka urusengero umaze kumenya ingano na kapasite ufite y'abakristo. Ntushobora kubaka urusengero rw'abantu 300 kandi ufite abakristo 2000 cyangwa se 1500 cyangwa 3000. Ni ukuvuga ngo uko ufite umubare w'abakristo benshi niko wubaka urusengero rugendanye n'umubare w'abantu, ni nako ubyibushya inyubako n'inyigo bikigwa neza, kugira ngo utihutira kubaka, ahubwo bitume wubaka ikintu kirambye kizamara igihe, kandi buri muntu wese ashobora kuba yicayemo neza, atari ikintu wubaka uyu munsi ngo ejo ugisenye. Ikibazo cyanjye cyabazaga ngo yego, mu myaka 14 hari urusengero wari nubatse urusengero mu Ruhango, ni nayo mpamvu nahagaritse kubaka iby'urusengero. Nirwo ruhari se ubu cyangwa nta ruhari? Nibyo nibo kukubwira. Nubatse urusengero mu Ruhango, ariko kubera ko twubatse urusengero rutagendanye n'icyo n'igishushanyo, turarusenya. None mu kurusenya twubaka shaka architect adukorera inyigo y'urusengero rugendanye nuko igishushanyo mbonera kimeze. Hanyuma tumaze gusenya aho hantu, dushaka ahantu abakristo bagomba kuba bari temporary, atari ahantu ho kujya kuba. Ibyo ngibyo ndi kuvuga bizwi n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango. Mugiye gukorera hariya temporary, hanyuma mutangire mwubake. Yego. Mwari mwatangiye rero bafungaho mwari mwagiye by'agateganyo. Yego. Ni ukuvuga ngo izo process zose twari twazitangiye, biri muri land center mu karere ka Ruhango. Ibyo ni amakuru yose ahari, biri mu karere ka Ruhango. Nyakubahwa, nonaha kankubaze nk'umuturage. Yego. Akarere kamaze imyaka 14 kataratwubakira, ukaba wicaye ukumva ndimo ndavuga ko akarere katubatse amashuri dutanga umusoro, watekereza iki? Wavuga ko ba meya bari aho, meya uri aho ari umukozi cyangwa atari umukozi? Ntabwo najya mu nshingano z'akarere, wambazaga ibyerekeranye n'itorero. Niyo mpamvu nari nguhaye urugero, impamvu nabazaga icyo kibazo. Ikibazo cya kabiri nshaka kwibaza, najye naguhaye ingero, urambwira ngo urimo urambaza ku giti cyanjye, ni nayo mpamvu nagarutse ku giti cyanjye. Yego, ntacyo. Fate kuko mu myaka 14 ari mikeya kuri mwe yo kuba mufite igikorwa wenda gituma amateraniro aba mu buryo buteganywa n'amategeko mu Rwanda. Ikindi kibazo nashakaga kukubaza, kuri iyi space humvikanye umuntu ntigeze mvugaho mbi, kuko ntari mu kiganiro ngo njye kuzana izo détails we yazanye. Utekereza ute iyo abantu bakugannye barwaye? Mu kiganiro n'ikinyamakuru Igihe wavuze ko ushimira leta ko yarwanyije cyangwa itemera ndetse bitanakwiye ku nyigisho z'ubuyobe, aho umuntu abuza undi kujya kuvuza umwana, kwigisha, like ibyo byose. Cyangwa n'umukuru w'igihugu mu materaniro y'ubushize twarimo yabisubiyemo. Icyo nashaka kwibaza hano, twumva umuntu waje akugana bamubwira ko uri bumusengere, urababwira ngo avuga ko ngo wasabye amazi, ngo amazi arayakohereza ntiwanamubona, umubyeyi we fendefe rw'amahirwe make cyangwa igihe kigeze umubyeyi Imana. Izo mvugo z'abakristo bazaga iwawe bagowe bagataha barira kuko baje, njye siko impamvu uyu muntu akavuga iyo nkuru zaba nabeshye cyangwa bizaba ari ukuri? Ikintu nabanza gusobanura, sinzi niba umpaye umwanya wo kubivugaho. Oui. Ndabanza nihanganishe uwo muvandimwe wagize icyo kibazo. Ndabanza mwihanganishe kubera ko hari ibintu bibaho unplanned cyangwa se ntateguye. Yanabisobanuye ko ntabwo nari mpari, nari ndi mu kiganiro kuri televiziyo. Ndizera ko yanabisobanuye, yabivuze hano kuri space. Ntabwo hari umunsi w'amateraniro, hari umunsi nari nagiye kwigisha kuri televiziyo nk'uko abivuze. Asabirwa rendez-vous n'undi muntu wamubwiye ngo ariko wamuzanye akaza. Uwo muntu niwe bari muri contact nawe, ntabwo bari muri contact nanjye. Sinzi niba ibyo mvuga byumvikana nk'uko yabivuze, namwumvise. Hanyuma uwo muntu wamubwiye ngo zana umurwayi hano nawe bamufashe, akafata itagisi cyangwa agafata imodoka akazana umurwayi, yewe batambwiye, batanteguje ngo tuzanye umurwayi, wenda amabwire ngo nonaha ndi muri studio cyangwa se ngiye mu kiganiro, noneho mubanze murindire cyangwa muzamuzane ejo nabonetse. Niyo communication ntabwo yabayeho kuri jyewe. Hanyuma uwo muntu wamwijeje kumuzana agafata imodoka akaza, akagera hariya afite umurwayi, wenda ahagera ntaranahagera kuko iyo gahunda ntayo nari mfite. Usibye ko ntajya nirengagiza n'umurwayi uwo ari we wese, njya mpaguruka hano nkajya naho bantumiye nkagenda. Icyo ni igikorwa ntashobora kwirengagiza na gato na gato mu muhamagaro mfite aho ariho hose. Uwo muvandimwe wenda yakomerekejwe wenda n'icyo kintu, ariko ntabwo mbifite, ntabwo nigeze na rimwe mpa rendez-vous uwo muntu wenda wamuhamagaye, cyangwa se uyu wazanye umurwayi wanyihamagariye ngo nzanye uyu muntu noneho mumumfashirize, ni umubyeyi wanjye, noneho nkamwemerera, hanyuma yahagera jyewe nkamwirengagiza kandi namuhaye rendez-vous. Icyo nicyo cyari Nyakubahwa, niba uyu muntu namwumvise neza, avuga ko igihe yari ahari waje kuza, ariko urujya mu ofisi usaba ko amazi bayazana ukayasengera udakoze ku barwayi, mu buryo buri Impamvu ni imwe. Mu buryo bujyanye n'ubuzima, muganga iyo atangiye akakubaza ngo waramutse disi, umeze ute, utangira kumva woroha. Nicyo ndimo gushaka kuvuga gatoya. Burya umuntu iyo yakubwiye, si umunsi w'amateraniro, si n'umunsi wo kwakira abantu, si rendez-vous bansabye cyangwa ngo hari umuntu tugiye kuzana, urwo ruhande narwo mujye munaruvugaho, ne kuba victim. Scovia, wanyemerera nkabisobanura ko mpari? Oya, hano ni umunyamakuru uri kumwe na bishop, abandi muratwihanganira, merci. Ceceke. Wari umunsi Reka Bishop. w'amateraniro, wari umunsi w'amateraniro rwose. Wari umunsi w'amateraniro. Okay, reka mbivuge gutyo. Muvandimwe, ese waba waravuganye nanjye? Wenda ibyo ngibyo reka umunyamakuru wambaze, wenda uraza kubyumviraho aho ngaho. Munyemerere nyakubahwa Mu bishop. mategeko hari icyaha cyitwa non assistance d'une personne en danger. Mu mategeko, cyangwa se kutita ku muntu ufite ikibazo kimukomereye, hari ikintu amategeko abivugaho, kandi iryo tegeko ndarizi. Bisobanuye ngo hari ikintu ntashobora kwirengagiza ku muntu wampamagaye, ku muntu wavuganye nanjye. Yansabye randevu, noneho nkirengagiza wa muntu waje ubabaye cyangwa waje urwaye urembye, nkareka nkabifata nkaho bidahari, kuko wenda banambwira niba nigeze mubona, kuko hari igihe ahubwo abashobora kuba barakoze amakosa ni ya kuru iba iri ku ruhande, wenda batanga amarandevu ku bantu, ntibavuze, ntibambwire wenda ni muri ofisi, ntibambwire ngo hari case iyi n'iyi, hari case iyi n'iyi, hari case iyi n'iyi. Icyo kintu, iyo ndimo gutanga amarandevu, abantu bose basengeye mu itorero Redeemed Gospel Church, abantu navuga umuntu urembye cyangwa umuntu wese ufite icase iri emergency, please mujye mumushyira mbere y'abandi bose, kuko nicyo jyewe nahamagariwe, niwe murimo nahamagariwe. Sinshobora kwirengagiza umurwayi nubwo uyu munsi umwuka wanjye wa nyuma washira, sinshobora. Reka ibi twe kubijyaho impaka. Kuba hashize iminsi ushobora kuba utibuka uko iyo scenario yagenze, ariko uwagize ibyago n'uwakomeretse wayibuka nk'aho yabaye ejo. Ishobora kuba itaranagenze neza mu by'ukuri, kuko nkurikije uko yaganiriye inkuru ye, nuko nawe utubwira ko wabahaga priorité bakinjira kandi wabaciyeho gusa nyine iyo biri aho byari ikindi kintu nibaza, umuntu yakwibaza akibaza ati se niba barahageze bakakubona kuko utatanze randevu ntubakire cyangwa ntumenye ko barwaye ariko ntubahe umwanya wo kumva. Nanone njye nk'umunyamakuru nibajije twicaye nko ku murongo imbere y'ibiro bya meya, kuko atari umunsi wo kutwakira akaducaho, kandi meya ni umuntu dufata nk'utari inyangamugayo cyane ariko wubahiriza amategeko. Pasiteri we tumufata nk'umuntu tutashidikanyaho isaha iyo ari yose n'isegonda rimwe, bikaba byaragenze bityo, ariko reka twe kubigira impaka. Mfite Reka nguhe ikindi kintu agatekerezo kamwe, reka nguhe agatekerezo kamwe ku byagiye biba. Uzi ko kubera abantu bari bazi ko nita ku barwayi, uzi ko hari n'abirembyaga yagera muri biro yanjye ngo mushumba nta kundi kuntu nari kukugeraho, nakoze gutya kuko namenye amakuru ko abantu barwaye, abo bantu baha priority, umbabarire mbigusabyemo imbabazi. None umva nkubaze. Yego. Ukiri kuri urwo rugero utanze, ni iki cyatumaga kukubona bisaba ko abantu bakora icyaha cyitwa kubeshya? Wari ukomeye ku rwego rungana iki ku buryo utavuga uti ejo muzaze duhurire muri sale mwese ngumve? Cyangwa kuki abantu bageragaho bafata iyo message yo kubeshya kugira ngo bagere ku muntu witwa ko ari umutambyi? Ndabisobanura muri ubu buryo. Navaga muri ofisi saa kumi z'ijoro nakira abantu kugeza saa 10 z'ijoro nkataha. Za mu Nakiriye gitondo? Yego, za mu gitondo. Wari umukozi mubi. Navaga muri ofisi saa 10 z'ijoro, nibwo navaga muri ofisi ngataha. Ntabwo byabaye rimwe, ntibyabaye ukwezi, ntibyabaye amezi 2. Navaga mu rusengero saa 10, saa 9 z'ijoro nyakira abantu bavuye hirya no hino saa 10 z'ijoro. None ukiri kuri urwo rugero uduhaye, Yego. nk'umushumba, nk'umuntu Yego. wari ufite umuhamagaro wo kwakira abantu bangana batya, Yego. abo bantu wakiraga aribo n'isi intama zatatanye, ubu bakira ute? He, ubu bari he? Ndabakira kuko dufite, twubatse satellite y'ihuriro ry'amatsinda y'abakristo bacu. Bivuga ngo twubatse imiryango, reka mbivuge mu Kinyarwanda kugira ngo byumvikane. Twubatse imiryango. Ndagira ngo numve ko utari umuyoboke w'idini ryawe aho ndi bugusange. Sintekereza ko abantu bakiraga ijoro ryose, niba amanywa nijoro babaga ari abakristo bawe, nacyo twaza kukibaza ikibazo kwacyo. Mfite ofisi nanone aha n'abakristo ndabakira, mfite ofisi. N'ubundi uracyakora nk'uko wakoraga? Ndacyakora nk'uko nakoraga, mfite ofisi. Ikibazo cyanjye nakira abakristo. Niba barafunze urusengero bagasiga ofisi, icyo amategeko atemera ya RGB ni ugukora amateraniro, ariko imirimo isanzwe yo barababwiye ngo mukomeze muyikore, irimo kwakira abo bantu, kubasengera, kubabwira bya bindi byose mukora. Nta kintu na kimwe cyahagaritse umuhamagaro mfite. Ntabwo mvuga umuhamagaro nyakubahwa, ndavuga ibikorwa. Kwakira abantu ku ofisi y'itorero rifunze byo RGB yaberetse ko mukomeza kubikora, cyangwa yahagaritse imirimo ikorerwa. Ikorwa Yahagaritse imirimo, yahagaritse ibikorwa ibikorerwa mu rusengero, ntabwo yahagaritse Ese mwe muri kunyumva ntabwo cyangwa yahagaritse. Niba utari kumva Scovia? Karame. Uracyahari? Turimo turabumva. Twe turabumva ariko. Okay, nayindi network narindi naronkoresha wifi ariko mpinduye nuza baranyandikiye. Yego. Reka- Nari ndimo wari urimo utubwira ngo bahagaritse iki, babemerera iki? Ni nko kuvuga ngo niba twari twarubatse amashuri ntiyari guhagarara, cyangwa twari Bishop, twubatse ibitaro ntabwo ndi ntibyari kumwumva. guhagarara. Twe Ntabwo uri turimo kunyumva? turabumva, arimo aranavuga Bishop. Bishop arimo aravuga abantu mu mutinge kugira ngo Reka Bishop amanuke gato yongere twongere tumuzamure kugira ngo twese tumwumve, nanjye mwumve mwukabyaramo. Ni ushaka network. Mutesi urimo uramwumva? Yego. Njyewe Mutesi we ndamwumva. Ndamwumva. Reka Bishop amanuke gato nongere muzamure. Bishop wamanuka gato nkongera muzamure. Bishop, harimo abantu batakumva, hari nanjye abanyandikiye DM benshi. Okay, ubu Ariko baranyumva? turamwumva. Bishop aramanuka. Bishop turashaka public tumwumve. Muranyumva ubu? Muranyumva? Umugabo n'umudamu bakomeye. Umanura wongere umuzamu. Ntabwo abizi kumanuka. Kumanuka. Ariko Scovia, hari ibibazo dushaka kuza kutubariza. Oya. Oya, buretse ngoga Bishop Itorero riri muri Kenya murakanda rirakomeye. kuri Ni gute ryananirwa ahantu hari kubakira utuntu abantu? dutatu, Nababwire urahita ubona ahantu Gabriel ngo cyangwa switch to Centre listen, gusa. ujye mu Nababwire batega amatwi, isoko noneho yubakiye duhite abazungu. twongera Twongere tuguhe tumuzamure mikoro, kandi kugira ngo abantu bose Namaze bakumve. kubikora. Kuko hari abantu batarimo bakumva, nanjye banyandikiye DM. Yego, yamanutse, reka muzamure. Bishop, where is Bishop? Where is Bishop? Where is Bishop? Yego, ndamubonye. Bishop Rugagi, White House. Tegereje ko azamuka. Yego, mukomeze muganire, twumve ko Yego, ngaho wenda muvuga. Niba murimo kunyumva, ntabwo ni sawa. Ndabumva. Ni sawa. Sinzi abandi ko mumwumva, mutubwire. Njyewe nta kibazo, ndamwumva. Bishop, nari ndimo nkubaza. Yego. Urambwiye ko kwakira abantu nk'uko byahoze ukibikora. Ndakubaza ngo RGB yagufungiye urusengero ariko itemera ko ofisi ikomeza guha serivisi abaturage bakugana. Yego, umuturage ni kimwe n'uko ibikorwa byose bikomeza gukorwa. Ejo kuwa gatandatu kuri GS Nyamagana, jyewe na bodi yose ya church twagiye kwishyurira abanyeshuri minervare barenga 150 ingahe, minervare igihembwe cyose, ejo kuwa gatandatu. Nari ndimo Ejo kuwa mbaza ku kijyanye Nibyo ndi kukubwira, ibikorwa ko ibikorwa byo birakomeza nubwo urusengero rudasenga, ariko ibikorwa bya minisitiri birakomeza. Reka nongere ngorore ikibazo cyanjye, nyakubahwa. Yego. Nabaza ngo RGB yafunze insengero. Yego. Ofisi zo ku nsengero zirakomeza zirakora Ntabwo cyangwa ofisi mwari yanjye iri ku rusengero, ntabwo iri ku rusengero, ntabwo ofisi yanjye iri ku rusengero. Igihari ni uko ofisi y'itorero ryanyu yo yakomeje igakora, I Kigali mukakira ofisi abantu, yego. mukabasengera nk'ibisanzwe. Icyahagaze ni amateraniro n'inzu mwakoreragamo. Ni amateraniro y'inzu twakoreragamo, naho ibikorwa byo kwakira amanama y'abashumba n'abandi bose turakora amanama, ibikorwa by'itorero n'ingamba z'itorero zirakomeza, turazikora. Okay. Hari ikintu cya nyuma nshaka kubaza, nakomeje kukivuga kenshi, nkoresha n'amashusho yawe. Yego. Nubwo ari amafaranga uvuga ko wayahaga abakene nk'uko ubivuga, kuki wavugaga ko amafaranga atangwa n'abakristo bayaha undi mukene, barimo gushyira ubukene bwabo ku gitebo ngo babuhe undi mukene? Ugize neza ko ari wowe unambajije iki kibazo. Naje hano kubaza nk'umunyamakuru. Yego. Twari mu materaniro asanzwe, haba umudamu ushima ko umugabo we yafunguwe. Yaramaze hafi amezi 6 afunze. Noneho avuga uko umugabo we atari akijijwe, noneho arashima Imana ko yateye intambwe amusanze mu gakiza. Aravuga rero mu gihe cye yarafunze uwo mugabo, byaramugoye cyane kumugemurira, gutunga umwana, kugaburira minerivare y'abana, akoresha 3000 aribyo azunguza, bakabijyamo, akabivuzamo umwana. Icyo kintu cyahise kiba shoke ku mutima wanjye. Nahise nkora mu mufuka wanjye wa kositime nari mfite, sora amafaranga yose nari mfite, ni igihe wa mbere wabanje kuyamuha mu maboko, 100,000. Maze kubimuha mu maboko yiwe, ndasubira aho narindi. Abantu babonye jyewe nta nkoze icyo gikorwa cyo gufasha uwo mumama atararangiza no gushima, ko navuze ngo umugabo wari hano, ye yari hano, araza barahagararana. Abantu baraza bazana imyenda, bazana inkweto, bazana ibintu byose. Niba munyumva, ikibazo cyanjye cyabazaga ngo kuki mwakoresheje amagambo yitwa, kuko inkomoko yo gushima nta n'impamvu yo kujya mu buzima bw'uwo muntu ngo tujye kuzana yari ubundi bizana mu kindi kibazo. Ariko nabajije ngo kuki bwo kuvuga ngo nimushyire ubukene bwanyu hano, noneho ubwo bukene turimo gushyiraho aribwo mafaranga, mukabuha undi mukene, kuko uwo muntu yari umukene byensiri impamvu yafashwaga. Kuki mwakoresheje amagambo y'ubukene, nta yandi magambo bibiri yigera uburyo yakumvikanisha ko turimo gufasha tudatanze ubukene ahubwo dutanze ubutunzi bwacu? Hakaswe n'ubu nkibaza. Ndashaka kugusubiza kuko umbajije, kuko iyo wenda uza kumva amagambo yose navuze narangije byari kuba byiza cyane. Wenda bakase ahantu navuze ngo jugunya, ariko ntibavuze iyo context yose y'amagambo n'amajambo nasomye muri Bibiliya, ntago bayavuze. Avuga ko gufasha agendanye n'umukene, hahirwa abakene, iryo jambo hahirwa abakene, ngo kandi ufasha umukene, niko Bibiliya ivuga, ufasha umukene. Nakoresheje ijambo riri mu migani, ufasha umukene Uwiteka azamugorera kandi ntazakena. Icya kabiri, ntazakorera abagufi, niko ijambo ry'Imana rivuga. Nyakubahwa Bishop, ikibazo ayo magambo yose navuze barayakase. Ndongera ikibazo cyanjye nkigorore nyakubahwa. Niba Bibiliya ivuga ko ufashije umukene azagororerwa kandi atazakorera abagufi cyangwa abakene, mbese nawe azakira, kuki atariyo wakoresheje ugakoresha ijambo rivuga ngo nimujugunye ubukene bwanyu hano? Narayakoresheje, ahubwo bakase nibujugunye. Ariko ubwo wabyumvise, ariko ibiri ku ruhande nibivugwa. Aha, ibyo biri ku ruhande tugize amahirwe urabivuze, ariko no kujugunya ubukene ni wowe wabivuze. Yego, navuze iryo jambo kuko biri muri Bibiliya, biri muri Bibiliya, ntabwo ari ibyo nihimbiye, biri muri Bibiliya. Bibiliya iravuga ngo tujugunye ubukene, gufasha abakene ntazakena. Ufasha abakene ntazakena. Bibiliya ngo ntabwo azakena, ufasha abakene ntazakena. Ikibazo cyanjye ndagisubiza, ubujugunye ubukene kuko utazakena. Ndabivuze, ubujugunye ubukene kuko utazakena. Nyakubahwa, iyi video abayifite mwongere muyizane mu magambo yawe nk'inshuro zigera kuri 5, ukomeza uvuga ngo jugunya ubukene bwawe hano, ukakomeza kwa kundi muvuga mwanima ntuza. Iyo ni repeat yagiye ibaho, kandi mu by'ukuri si bifite umurongo ngenderwaho, kuko jewe ntabwo naba reka ibintu turimo turabiganira, ariko iri jambo kurikoresha birasaba ko umuntu uryumva abanza kumva n'ikindi kiganiro cyose. Noneho niba hari umuntu wabonye amakuru atumvisha ikiganiro cyose, aravuga ko iyo ushaka ko abantu baha umukene amafaranga yabo yagira ubukene. Ndagira ngo wumve muri communication birasaba ko twumva ikiganiro. None ubwo tutumvise ikiganiro cyose, twumvise ubukene. Kuki ukora communication ituma kuki ukora communication ituma usiga irembo rituma tubona tubifata uko twabibonye, kuko tutabonye umwanya ubishaka hose. Ndaguha urugero, Hari igihe abanyamakuru twandika titire, kambaho urugero inkuru yabayeho abanyamakuru bara cyangwa abandi barayibuka. Nyakubahwa Honorable Tito Rutaremara yahoze akora muri Croix Rouge aregura. Umunyamakuru arandika kuri titire ye ngo Rutaremara umuvunyi mukuru yeguye. Icyo abantu twese tujya kureba, twarebaga impamvu yeguye mu muvunyi kuko niho azwi. Ntabwo twarebye muri Croix Rouge tutari tu. Ariko bituma kwegura byabaye, n'uweguye ni umuvunyi, ariko hari ahandi hantu yeguye. Umuntu wasomye iyo titire bwarakeye akajya abaza abantu ati uwabaye umuvunyi ninde, kuko yamaze gusoma ko yeguye. Bivuze ngo niba warakoresheje amagambo ndi bwite ngo yanima, ariko agatuma abantu babona icyo bavuga, nicyo cyatumaga nibaza icyo. Reka ibyo tubyihorere kuko sinimo gutanga ikiganiro, ndimo ndabaza. Reka mbaze ikindi kibazo mbere y'uko abandi hano babaza ibibazo ukabasubiza kubikurikije wenda ku byasigaye. Yego. Njya mbivuga mukabitera urwenya n'urusha no mu kiganiro mugisubiramo. Iyo twiga gukomezwa muri Anglikani tusoma Bibiliya. Inkuru nyinshi muri Bibiliya zivuga ko ukuboko kw'iburyo iyo gutanze, ukw'ibumoso ntikubimenye. Yezu ngo ari ahantu runaka akiza umuntu, ariko aramubwira tugende kandi ntubivuge. Ariko ntiyaceceka. Birumvikana niko abantu tumeze, ntitujya tubasha rimwe na rimwe kurinda amasezerano cyangwa kubera ibyishimo. Uvuga iki kuko uba warajyaga gusengera umuntu uvamo abadayimoni, ukesitara kamera ikerekana siko yazigwa bahambira, cyangwa umugabo aturufuze, mu gihe kwa muganga bashyiraho rido niyo ari muri sare. Biriya bintu byo gusengera kamera ngo n'abataje babone ukuntu abazimu bamvuyemo, byo bivuga iki? Iyo ugize neza kumbaza icyo kibazo kugira ngo wenda n'undi wese abyumve. Iyo umuntu arimo kwigisha ijambo ry'Imana, ntabwo uba wumvishe n'umuntu watewe na dayimoni cyangwa se umuntu urwaye igicuri. Bisobanuye ngo hashobora kuba haje umuntu umaze imyaka myinshi aterwa n'indwara y'igicuri, bakaba bamuzana mu materaniro yambaye neza, atari n'umunsi wenda wo gusengera abantu, cya kintu kikamufata ko ni uburwayi umuntu adakontorora. Bamara bw'igicuri ni uburwayi umuntu adakontorora. Ni ukuvuga ngo uwo muntu icya mbere gifata umuntu ni urwa rufuzi cyangwa se ikintu kuko niko umurwayi w'igicuri amera, cyangwa se ndimo kwigisha bakabona bamuzanye inyuma yanjye aho wa muntu ameze, ndimo gutanga ijambo ry'Imana wenda ntaratangira umwanya wo gusenga, kuko hari byinshi twasengeraga n'abantu bavuga ngo muze kuwa kabiri, kuva kuwa kabiri hari icyumba cy'abantu kiri hariya hanze, abantu bazaga aho nkwiriye kubasengera mu buryo buri personal, n'abafite indwara n'abahambiriye baje bafite ubusazi n'ibindi. Bivuga ngo ntago byabaga ari ikintu cyateguwe ngo kamera iraza kujya inyuma y'umuntu ngo ufate umuntu waguye, oya. Hari twakoze n'ibitambaro duha protokole in case haramutse hagize umuntu wagize ikibazo uwo ari we wese, barebe ukuntu bashobora kumufasha no kumutwikira. Reka nguhe urugero. Ibyo nagwa fact zabyo. Reka ikibazo cya na Bishop ibyo ari byo byose sinzi, ihangane ufate iminota ibiri umubaze ikindi kibazo, hanyuma abandi nabo babone umwanya nabo babaza. Reka ndasoreza kuri iki, nta kindi. Ikibazo bazaga iyo uwo murwayi yabaga aje mukabona ko aje, kamera yiwawe yamuvagaho cyangwa yamugumagaho, ukajya unamubaza ukamubaza avuge bya bindi ngo abazimu bamuteye, ugaha mikoro umubyeyi we ngo avuge uko yafashwe n'ibindi. Ibyo bintu biratunguranye n'umuntu uciye muri kamera, cyangwa byaramufataga kameramani nawe mwese ukamwerekezaho mikoro mukamubaza mukamuvugisha. Kameramani nagomba navuganye nawe kuko uwo mwanya ndi mu mwanya wo gufasha abantu mu buryo buri spirituel. Ngera umwanya wo guhugura abakameramani, nkagira n'umwanya wo gufasha buri muntu wese mu mwanya wari muri task afite. Bivuga ngo ntabwo ni kimwe n'ukuntu abantu bajya muri parliament bakajya gufotora umuntu w'umudepite asinziriye nkaho atigeze aryama iwe mu rugo. Ntabwo ukameramani wamufashe kandi bakabyereka muri televiziyo no muri social media, baba bavuganye n'uwo muntu wasinziriye cyangwa se undi muperezida mu kindi gihugu runaka. Reka ngo Ibyo twese turabizi, reka turabibona. gembi Ni ukuvuga ngo hari igihe reka kameramani ashobora gukora reka amakosa, gembi kubwire nko ariko yewe nari nararangiza gatoya kuri icyo yego ngicyo. Ariko iyo jyewe naje, iyo nafashe umwanya wanjye wo kwicara ngo ndebe amateraniro, muri ako kanya ndabahugura nkababwira ngo ibi ngibi mukureho, ibi ngibi mukureho sibyo, kandi ntimuzongere gukora iki ngiki. Okay. Hari igihe umuntu ashobora, hari n'abo nirukanye mu kazi, hari abo nirukanye jyewe Nyakubahwa, noneho kubera icyo kintu. Yego, noneho kankubaza Yeah. amashusho asa atyo ari kuri website yari iyanyu n'ahandi, niba wemera ko byakorwaga kubera agisida, kuki akiriho mutayasiba? No, byaranahinduye kuri website zacu hari byinshi byavuyeho. Naranafunze niyo Nabazaga niyo nabazaga nk'ibikiriho. Oya, narayifunze, yari ku mazina yanjye. Iyo YouTube yari iriho ibyo ngibyo narayifunze. Mutesi, murakoze. Natakaje abantu barenga 110,000 ba followers kuri YouTube kubera ibyo ngibyo. Uretse Bishop, ibyabaga biriho nyine byabaga bidakwiriye, kuko bwabaga ari uburyo butarimo kubaha abantu. Bishop, Nicyo nabikoreye kubera ko nabo ngabo babikoze narabahannye nabyo ndabihagarika kuko nabonaga ni nk'uko ubwira umuntu gukora iki nawe akaza gukora Wowe iki. ibyo Mutesi, nk'umukuru. Ngewe ndasoreza kuri iki ngiki cyongera. Bishop, ntabwo ndi bugusabe imbabazi kuko kuri jyewe nk'umunyamakuru nta cyaha nakoze cyangwa ikosa, kuko inkuru ukoraho comment ntabwo nayitangaje, nayiganiriye n'uwari intumwa yawe, mwanakoranye ikiganiro nabonye yakoze n'ikindi. Ariko icyo nshaka kuvuga ubu ko ntagusabye imbabazi ntabwo nzajya mu ijuru koko, nta bugingo buhoraho mfite. Ikintu cya mbere nabivugiye, burya sinkwanga kandi nta rwango rumba muri jyewe. Ni nayo mpamvu navuze hari ikintu cyitwa gutera intambwe, kuko nagize n'amahirwe bamenya ko uri umukristo, menya ko usenga. Ndavuga rwose niba ari mwene data dufatikanye urugendo rujya mu ijuru, kuko mu by'ukuri hari ikintu kibaho uwumva umuntu avuga ukabona ko ari nko gutandukira. Ye sinzi niba ari ibitekerezo uba watanze, ariko yarambwiye ngo bantumye. Rero iyo umuntu akubwiye ngo bamutumye, mu by'ukuri numva ko ari nk'ikindi kintu gihari ntasobanukiwe icyo ari cyo, kuko yambwiye ngo bamutumye, ngo bantumye ngo ngubaze, kuko yabanje no kunyereka ama message bantumye, niba bagutumye reka ndeke kujija cyangwa se kugira ikindi kintu wenda cyajijisha abantu mu buryo ubu cyangwa ubundi. Ntabwo jyewe mvuga ngo nanezerwa, ahubwo nuko twazabana mu bwami bw'Imana. Niwo munezero wanjye, kuko nicyo duharanira twese. Kandi Icyanezeza nuko tubana mu bwami bw'Imana. Amina, Mutesi, Mutesi, Mutesi. Urakoze cyane Uranyuzwe. Bishop. Ngewe Scovia nta mbabazi nsaba kuri iki nakoze. N'ubutaha ubwo ukemera ko uri umuvugizi w'iri torero rimwe ukaba utazi ibyaba, igihe cyose ugifite icyo ukora uri kuri lisite y'abantu ngomba kuvuga mpagaze ku maguru yanjye abiri, sinzagusaba imbabazi. Nabonye uvuga ku gihe ko mu gihambiriwe mu isi kiba gihambiriwe ngo no mu ijuru, sinzi ukuntu nabyumvishe, ariyo mpamvu bavuga ko ntashobora kubona ubugingo. Ndarahira Imana ihoraho kutari mu mpamvu zatuma mbura ubugingo mbaye mbukwiye.